Reka mbe ndi chat, ubundi ndabona animateur adahari. Nari mperutse chat pe! Ubu se ubundi buriya njyewe ndumva no kwiga narabihaze, reka tugire vuba tujye vacances mbe nitemberera. Era nk'uyu muntu se! Ubu se nk'uyu muntu umpamagaye video call koko ari kubona namufata, ubu se animateur amfashe noneho yahita anema pe! Se amfashe yahita anuma ababyeyi, noneho mu rugo banyica. N'ejo bundi bantumye ababyeyi, bamwihorere. Baby, Ubundi igihe nakwiyamye ntabwo uba wumva. Ase ufite ikihe kibazo? Mbaho narakwiyamye. Basi mfashe tuvugane. Ndabyanze. Ikihe kibazo ufite basi? Njye ntabwo mushaka. Ntabwo nshaka. Ntabwo mushaka. Ese basi mbabara ushaka iki se basi? Ntabwo ngushaka. Oya mbabarira. Urabizi ndagukunda. Niba unkunda uramaze, nese uzankunda hano ku ishuri urakenye nanjye ndakenye, hanyuma se Mbabarira uzamfasha basi. iki? Urifuza iki se wenda? Mbwira ikintu Ese wowe wifuza. wamfasha iki Mbwira nyine? ikintu wifuza ndabikora. Basi nyemerera nimugoroba tuze guhuza, hari agasurprise nshaka kugukorera. Izo surprise zawe se wasanga ari na bombo za senkani? Oya. Uzigire. Basi ibintu we bitege uze nankuraho. kubibona. Oya, ntabyo nshaka. Ihangane. Ntabwo nakubonera umwanya niyo yaba amasegonda 2. Basi mfashe. Basi reka nguhe igihe ubitekerezeho uzansubize ubutaha. Ntacyo kubitekerezaho mfite, Oya. igisubizo cyanjye Ntugatange igisubizo uhubutse. Oya, ntabwo Ihangane. umunsi nyina bitekerejeho. Oya, ihangane ubitekerezeho neza, basi uze kunsubiza nimugoroba Erega tuze ntabwo uri guhuza. type yanjye. Oya. Basi ikibazo nanjye mfite ni iyihe? Ntayo ariko si Basi bafise bariya bandusha iki? Bakurusha byose. Oya. Ihangane umbwire basi nguhe umwanya ubitekerezeho uzansubiza. Ntacyo kubitekerezaho mfite, igisubizo ni ikintu ntabwo ngushaka. Ntabwo nshaka. N'izo surprise zawe zigumane nazo. Basi ihangane. Ubuse nari naguze ibintu byinshi cyane, ihangane tuze guhuza nimugoroba basi mbiguhe. Ibyo birakuragumana. Okay, basi ndabona utameze neza naribi. Kankarenga ngiye kunywera icyayi kwa Claude, turaza guhuza nimugoroba, ariko umfashe ubitekerezeho neza uhe gutanga igisubizo uhubutse. Genda nushaka cyangwa ureke no kugaruka, ibyo birakureba gusa. Ariko mani ubu ni buri uriya mutipe koko, ubuzima bwo ku ishuri buragoye ni ukuri. Urakunda umuntu we ntagukunde. Ubu ababyeyi baba bari mu rugo bazi ngo turi ku ishuri, batazi ibibazo duhura nabyo. Biragoye ni ukuri.